cy'uko abantu batishyuraga inguzanyo kuko kubireba Bezirayeli yacu yari kuri 24% z'ubukererwe dushaka ko tuzakagarinda byibuze 22%, akaba ariho tugeze. Ni igikorwa kitari cyoroshye ariko cyadutwaye ingufu kuko mubireba tugeze kuri 68% ku muhigo twari twihaye 22%, wagereranya n'100% twari turi kuri 94%. Ibyo tukabona byo ibijyanye no gutera amashyamba yacu, ubuso twari twarateganyije bwaratewe buri mu kigereranyo cy'122%, kandi amashyamba yacu ameze neza. Ikijyanye no kurwanya isuri, twari twariyemeje yuko hari za rambe twari dufite, ni ukuvuga za bakokwe, twiyemeje ko tuzubaka byibuze ibiraro bibiri no guproteja ahandi hagendaga. Ibyo twarabikoze nk'uko mubireba, nabyo bimeze neza 100%. N'umufatanyabikorwa twafatanije yahoze bisobanura hari hasi. Kurwanya isuri, tubungabunga umugezi wa Kadahokwa utubikiye amazi hano, kuko mubireba hegitari twari twariyemeje gutunganya za terasi progresive twarazikoze, ikintu kigereranyije 112%. Ibijyanye n'imibereho myiza y'abaturage, twiyemeje ko abaturage bacu bagomba cyane cyane abanyeshuri kubaka ibyumba by'amashuri 48 twarabitashye, bimeze neza cyane n'ibiriya mureba, ndetse twubaka n'amatuwarete 28 ayo nayo yaruzuye. Icumbi ry'abarimu riri kuri 95%, twubatse amacumbi 18. Ni umuhigo nawo utari woroshye kuko abaturage byabasabye ingufu nyinshi, ariko kubera ko bikorera tukaba nabo twarabugezeho kwa kiriya kigero. Kugabanya umubare w'abana bata ishuri, urabona ko twari twiyemeje ko byibuze twari kuri 4% by'abana bata ishuri, twiyemeza ko byibuze 1%, kuko mubireba turaza no kubireba abana bacu umuhigo wacu nawo twawugize. Ikijyanye no kwigisha abatazi gusoma no kwandika, tujya tuvuga ko twahize nabi, twiha bike cyane kuko twari twahigiye kwigisha abantu 1,000, ariko twigishije abantu 1,000, twigishije 4,000 745, noneho ariko abamaze kugaraduwetinga babonye na seritifika ni 1,781 umuhigo wacu nawo twawugezeho, kuko twarawurengeje cyane. Irerero ry'abana bacu uko murireba twararigiye tunarigeraho, ni ririya mureba irerero ryiza cyane, hari n'aho bicumbi. Ibijyanye na mituweli turishimira ko turi kuri 85%, umuhigo nawo utari woroshye kuko ibyiciro niho byari bigihinduka, abaturage bataramenyera amafaranga 300, ariko twaragerageje tugera hariya kuri 85%. Kubaka centre de sante, ariya mazu mureba menshi kandi meza ni centre de sante turi kubaka mu murenge wa Mukura ku bufatanye na Minisante, bigaragara ko nawo umuhigo wacu umeze neza, uri kuri 92%. Wakabaye mu by'ukuri wararangiye n'uko byageze hagati Minisante ihindura pura y'uko byagombaga kubakwa, aho kugira ngo hajyemo isima nk'uko tujya tuyishyiramo, urababona bazashyiramo amakaro kuko gahunda yari imeze, haza n'indi mirimo yo guproteja ziriya nkuta. Ubu uyu muhigo ubundi wakabaye wararangiye, ni uko hajemo icyo kibazo cya mbere cyo guhindura. Ibijyanye no kuboneza urubyaro, twari twiyemeje ko byibuze tuzagera kuri abaturage bacu 71%, aribo bazaba baboneza urubyaro. Umuhigo wacu twawugezeho 102%, ko twari twiyemeje ko 75% aribo bazaba 70% niho twari turi dushaka kujya kuri 75%. Umuhigo wacu niwo twawugezeho. Ibijyanye no kubyarira no kwipimisha inshuro enye, kuko mubireba ni umuhigo utaba woroshye kuko inshuro ya mbere kenshi na kenshi ababyeyi ntibayerekana, usanga bikomeye, kandi yatipimishije inshuro enye ubwo kaba kabaye umuhigo ugucitse. Bisaba ko abajyanama b'ubuzima bakurikirana cyane kugira ngo ntihagire
wishinda kandi muzi ko kenshi na kenshi ari uburyo bazihisha ariko twe tubakangurira kutazihisha ubwo rero abajyanama b'ubuzima turabashimira cyane ko byibuze 84% twashoboye kugera kuriya muhigo ni umuhigo ukomeye ariko ahari umuyobozi mukuru w'ibitaro araza kunyunganira ukuntu bigenda ariko n'ibintu bitaba byoroshye ibijyanye no kubyarira kwa muganga kariya kana mureba rwose nakirusangira ubu kamaze kuba gakuru nakari kavukiye hariya umuhigo wacu twawugezeho 104% undi muhigo ujyanye na twihute hari hano kubaka inzibutso ubundi twari tugiraga inzibutso nyinshi zidatunganyije inzibutso zacu twarazubatse twari twiyemeje kubaka inzibutso enye zose zaruzuye ikigereranyo cy'100% ubusinzi mpamvu twashyize 98% kandi zaruzuye izinzi mpamvu ariko ubwo n'100% twarazitashye twazishinguye n'impamvu batatahindutse ku bijyanye na no kubonera abacitse ku icumu amazu abadafite aho baba amazu yaruzuye ari kuri 98% hasigaye utuntu duke cyane ariko mu by'ukuri ni amazu meza kandi asobanutse abahesha agaciro ibijyanye na no gukora indi mirimo itari iy'ubuhinzi turishimira ko twari twateganyije 2,550 kuri 8,963 n'ibiri murabona ko umuhigo twawurengeje cyane tujya kuri 350 ibijyanye n'amakoperative by'abagenerwabikorwa ba direct support ko twemera ko VUP zizahoraho abantu bagomba kugraduatinga cyangwa ugatekereza uburyo igihe ihagaze uzabaho niko rero twagiye bajya muri za koperative uko bigaragara rero twari twavuze koperative eshanu zibesheshatu bigaragara ko nabo intego wacu badufashije kugeraho ikindi ni bakomeza igice cya icyiciro cya gatatu cya good governance twiyemeje yuko one stop center yacu ikora kandi ikaba irimo abakozi babishoboye ibyo byarakozwe bashatse kuza kuyisura mumaza kureba hano hasi imeze neza ibijyanye no gukemura ibibazo by'abaturage byakemuwe kuri 97% nk'uko mubireba n'imibare irabigaragaza ibijyanye n'abunzi bagiye baduca imanza tukiyemeza kuzirangiza kimwe n'izindi nkiko imanza zarangije kuri 95% ibijyanye na gucunga neza inzara rubanda cyane cyane hakorwa za odite twiyemeje ko tuzakora odite 70 yego ibigo 70 bizaba odite ibyabaye 70 n'ubundi byabaye odite ibigo twawugezeho 100% ibijyanye gushyira mu bikorwa rekomandasiyo za auditeur general twabigezeho kuri 86% ni ukuvuga ngo baraza kubyisobanurira iyo yatanze nka rekomandasiyo nka zirindwi ni ukuvuga ngo udashyize mu bikorwa imwe yonyine ibitwaye nk'amanota 10 baraza kubereka izitarashyizwe mu bikorwa ariko umuyobozi twabashije kuri 86% ibijyanye n'umuco ziriya ni intore zacu zo ku rugerero zatojwe twari twarateganyije 1,700 zararenze 1,700 ibijyanye no kubaka ibiro by'utugari kugira ngo rwose kariya kagari mureba muzagira umwanya wo kugasura bariya badamu bishimira mu munsi wo kugataha ni akagari keza cyane karimo ibiro karimo bo baranateganya ko egizegitifu w'akagari azaba afite sekereteri mu minsi iri imbere harimo ibiro bye banateganyije icyumba cya sako mu gihe sako yashatse gukora tubaye hafi gukurikirana imihigo kugira ngo hari timu yo ku rwego rw'igihugu yaje kureba ngo imihigo muyikora gute harimo iz'ibihe bibazo inama duhura za santro na rogo gavumenti zitanga icyerekezo ku mihigo kugira ngo turebe ngo niyo ifite ibibazo tubagire inama dushimire cyane intara ije inshuro eshatu buri hafi buri gihe bagenda bareba ngo ese imihigo mufite izihe ngorane twabafasha iki turabashimira
ushimire za ministeri zitandukanye zayigizemo uruhare dushimire ibigo bitandukanye bya hano mu karere abihaye imana abafatanyabikorwa kuko iyi mihigo ubundi iyo tuyihiga aba ariya twese abadufashije cyane rero kuyikurikirana turabashimira cyane abatugira inama turabashimira ndetse n'abayikoze cyane nk'uko wari umwanya wo gushimira abakozi abakozi iyi mihigo bayigize iyabo barayikora kandi bayigeraho ibi rero ari umunsi wo kubashimira nabo twongera kubashimira kugira ngo tubahe ijambo ariko mbere yuko tubahe ijambo nasabaga ko ngaho tubanze twishimire iki cyiciro kugira ngo rero nuko badeje bitwemereye tubashyireho n'aka videwo kihuta cyane kabatambagiza imirenge yose kuko imihigo yakozwe noneho tubare kubaha ijambo murakoze cyane umukozi witwa Kalisa Justine ni umukozi w'akarere ka Huye ushinzwe ubworozi akaba ndi ingamburiza bukeneye mu nda tugoroza murahagije hano kugira ngo hari uwundi uri hirya ntabwo ari ngombwa uriya mugabo twahuriye Nyamagabe sinzi ukuntu yageze hano yitwa Pie akora muri Rama ndabona nta kibazo ubwo niba ngombwa akenewe araza kugira icyo avuga ariko ngira ngo hari mbere na mbere nta magambo umeze sawa ndagira ngo tuganire ni ibisanzwe ni iby'akazi buriya ubwo utangiye ndabona neza ko nta kibazo gihari uko usubiza niko wa wundi uri gusubiza saa saba nawe ari buze gusubiza kandi ndagira ngo ntangire kumushimira ko ndabona kuri gahunda yo guhuza ubutaka byaragezweho ijana ku ijana cyangwa ijana na karindwi ku ijana ndabona byararenze cyane ubwo ntagira ngo tuganire gakeya turebe ku birebana no guhuza ubutaka ndagira ngo byose tubishyire hamwe ndabona biri mu mihigo igera kuri itanu ari maize cassava rice and beans ibishyimbo ari ibishyimbo ari imyumbati ari ibigori ndabona byose mwarabihuje mubigeza mu bigeraho ariko no mu kwezi kwa gatanu mu mvura irimo igwa nayo twarateye ufite ibikorwa byakozwe muri sizoni e n'ibyo muri sizoni b implementation plan irahari ku muhigo tuba twasetinze urabifite byose ugahora ku myumbati ku bigori ndabona hari amahegitari menshi nko mu bitatu na magana abiri n'ibindi ibi byahinzwe mu mirenge ingahe mu mirenge yose igize akarere ka Huye byahinzwe umurenge wahinze ibigori byinshi ni uwuhe wahinze bike n'ubu umurenge wahinze ibigori byinshi ni umurenge wa Mukura wahinze bikeya ni umurenge wa Ngoma ubwo ni muri sezo a cyangwa muri be sezo zombi hanyuma ndashaka kumenya muri sezo mbere muri be ko mwahinze ibingana iki murakoze muri sezo be niho twahinze ibigori bike bigera kuri hegitari igihumbi magana abiri na mirongo itanu ubwo nagira ngo ubimbwire muri makeya muri sezo be ibi mwahinze hegitari zirenga igihumbi na magana atanu umbwire uko byagenze cyangwa se mbwira cyane cyane ibibazo mwaba mwarahuye na byo muri ino sezo be murakoze nk'uko narigaragaje no kuri raporo ya nyuma ibibazo twahuye nabyo ni ihindagurika ry'ibihe nibyo byatumye rimwe na rimwe sezo itagenda neza ikibazo cya kabiri cyabaye mu imvura nyinshi yabonetse ariko muri rusange ihinga ryagenze neza ryazuba mbese ntacyo ryabatwaye mu rugo uko mwabiteye byose byarameze byaranasaruye byarameze ikigaragara yenda ni uko umusaruro urenda wari uteganyijwe utagezweho
rwose byarageze okay uko turaza kukigeraho tugeze kuri productive turaza kubisobanura katubanze turangize bya mbere hano executive w'umurenge wa ngoma yabahari atubwire ubuso bahenzeho ibigori n'amasite bakoreyeho yarangaye igihembwe cya mbere twagomba guhinga hegitari 60 ariko duhinze yose hamwe umuriro twawugezeho kuri 90% kuko twahinze nka 50 twahinze 60 kuri 90 yes Matias nagira ngo wenda se nk'aho mbasubiza inyuma ku murigo w'imyumbati kuko turareba ko umusaruro ari umeze neza ariko watubwira ko ntatindi kuvugurura urutoki hari icyo yaravuzemo cya mbere na mbere cyo kuba twavanaho za nsina zitanga urwagwa cyangwa umutobe ku barakore tukazisimbuza insina cyane cyane izi ngizi ziterwa cooking banana izi ngizi banana queen cyangwa se zakamara amasenge nizo za fiyavuga zishobora gutanga imineke cyangwa se zigatanga n'urwagwa rwiza kirangwa ari hasi barwerekanye ngo abone uko rumeze neza ruvuye ku gitoki gifatika bitari twa rutoki tuzazina nawe numva ko icyo ni kimwe ariko icya kabiri nacyo harimo no gukorera neza insina zisanzwe bitari ukuzihingaho bitari ukugira harimo kuzisasira gutema bya nyere n'ibindi ngira ngo ari byo ngibyo iyo bikozwe biragaragara twaje mu gitondo duhura n'imodoka zitwaye ibitoki ngerageza kuvuga ko biva mu burasirazuba ariko mugenzi wanjye twari kumwambwira ko biva mu majyepfo ibyo ni mu bikorwa nkeka ko insina rwose zizatanga ibitoki byiza kandi ari byo buzakemura mu gitabo cy'umuhigo metode twakoresheje muri productivity y'ibigori n'umuceri yari metode ya sampling ku muceri dufite ibishanga bigera 23 twakoreyeho test ya productivity muri ibyo bishanga twakozemo amasite ntabwo twadeterminye mu buhinzi buri wese twadeterminye muri amasite tugendeye kuri metode ya sampling igishanga twakifataga nk'aho ari kare tukagenda muri sisiteme ya diagonali twajya muri sisiteme ya diagonali tukamekinga ashobora ko ati dupigine y'igishanga dufashemo umuhinzi hagati tugafatamo umuhinzi ati the end of marshland farm tugafatamo umuhinzi kuri diagonali zombi umuhigo twageze ku gihe cy'ijana na 50% ni ukuvuga reka mubaze tutarajya kure ufite stade y'umuhanda stade y'umwakuzi irahari noneho kuki mwageze kuri 60% kandi mwari mwageze 60% watubwiye ingufu aho zavuye murakoze ntabwo ari ingufu zindi zidasanzwe uyu muhigo impamvu twageze kugera cya 60% twageze kugera ku kigero cya 60% byatewe na bije kuko twe twari twavuze ko tuzabukora mu gihe cy'imyaka ibiri ari bijeteri ebyiri kugira ngo dushobore kuwishyura ntabwo ari ukuvuga ko yenda aho ngaho ariho byagomba kurangira byatewe na bije tukaba tuzarangiza muri iyi ari bijeteri tugiye gutangira wadureza iyo sitade yakozwe duhereze mwatanze isoko kujya mu ruhande rwo twararitanze duhereze aho mwatanze isoko muri rwiyemezamirimo kurikora na raporo zitandukanye progress reports z'aho bigeze ubu ngubu ndareba ngo bageze na resi ifite hano ndazifite ufite amezi atandukanye kuko bitanga raporo buri kwezi duhe ripoti y'ukwezi kwa kane n'ukwa gatanu za biro de surveillance uduhe na ripoti yawe wowe ugiye gusura uko byari bimeze ripoti ujya uhamenya cyangwa ujya egizekitivu ugiye gusura ubuduhere na dore ok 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 ok
mu by'ukuri kuko mbonye byarakozwe barabyakiriye by'agateganyo gusa wenda uno mugabo arakantu nshaka dusobanuze hari muri ripoti ze yandikamo ngo uwo materials iyi kampani yari iteka imbere yo kuzikoresha zigomba kugezwa muri npd kontrako ngo zikaba approved kandi ukareba npd kontrako ijemo nta yindi dokumenti wenda ko yari supervise kampani wenda aradusobanurira uburyo wenda abantu bagomba kubanza kugira ngo materials zabo ngo zibe approved na npd kontrako ikindi wenda cya kabiri uri butubwireho biragaragara kuko muri ripoti zariraga ko ziriya public rights zashyizwe ku birometero bine ariko nta yindi dokima isinyo siyoni igaragaza ko ibyo birometero nk'uko ari bine haba muri kontrakiti baravuga ni ngo amatara bazashaka kandi ari umwaka ariko bagaragaza ibirometero by'iyo mihanda ntabwo kugira ngo bigaragara iyo mihanda ariko muri iterime de referanse hariyo dawo biragaragara neza ibyo birometero bine byagomba gukorwa no muri sitade biragaragara ubwo ni ukuza kubashakira tende referanse kugira ngo bibone ku kijyanye na npd kontrako kugira ngo wenda habayeho kwibeshya cyangwa wenda mwaba mwasomye nabi npd kontrako niyo yagombaga kurivura ibikoresho bijyanye n'amapoto kuko ari amapoto niyo yakorewe nyine mu rwanda ubwo rero yagombaga kuyarivura ikayazana ariko mbere yo kuyarivura twagombaga kuyareba tukayavura ubwo wenda nicyo iki kiraro twari cyubatse ku bufatanye na minefra hanyuma twubakira n'ikiraro kubaka ikiraro cya gisagara giherereye mu murenge wa maraba cyo kikaba cyarubatswe n'akarere imirimo yo kubaka ibiraro byombi yo yararangiye biranakirwa nk'uko mwabibonye muri raporo ku rutendezwa ijana ku ijana twabaza wenda ikiraro cya ni ibiraro bibiri ikiraro cyubatswe ku bufatanye na minefra cyo ntabwo zifite sitade zacyo ariko ibindi byo byari bifite munsi ubufatanye bwanyu na minefra bakoze sitade bakora ku bitandukanye nawe bakurikirana bubatse ibitari ibyo bagomba gukora ngo dufite kontrakiti kandi twakurikiranaga n'inama zashatse nkumva bashyizeho ikintu twagombaga kujyaho wabibwirwa n'icyo udafite sitade yacu kandi ari ushobora kubigeraho harimo raporo zinyura ku mbere na mbere harimo amasezerano umuyobozi w'akarere aba yagiranye na nyakubahwa perezida wa repubulika kubera n'umuyobozi w'akarere ariko n'umukozi ahiganira na meya uburyo azashyira mu bikorwa uwo muhigo we ubwo nayo iriho hanyuma hakazamo raporo ya nyuma hari ukujyaho raporo zinyuranye n'amasezerano iriho ahari hari uko wenda umuhigo warangiye ariko hano bisa nk'aho byarangiye dokima zose zishyireho iki cyo nashaka kubivugaho kugira ngo tubyumvikane neza ba egizitifu mbere ko tubikore ku rwego rw'umurenge tubikore n'abakozi bacu bose uburyo bwo gukurikirana imihigo y'umurenge umuntu ibindi y'abakozi bo ku murenge biba birimo kontenti za byose byo resebusiyo tekinike resebusiyo tekinike yakozwe n'abatekinisiye baturutse mu nzego zitandukanye zagize uruhare mu rwego ruganda nabonye runameze neza iriho n'utuntu twagomba gukosorwa ibindi ni uko korespondanse ari agatwewe asa n'akarere ndetse n'abakora ruriya ruganda nazo zirimo ku buryo umuriro nawe nta kibazo bayireba imeze neza we mvuga zitoshye sanza guhinga notifikasheni ayidipi modeli y'umucunda mu murenge wa rusatira no gutura midugudu kuri girini nabibonye raporo zihari iya nyuma yari yatanze aya umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere yayitanze mu kwa kane nabonyemo n'amasezerano bajyanye na gereza ariko nk'icyo waracyarinze iyi sesheni yabazaga kuko ibyavuye kuri kane kuri gatatu bijya kuri kane najya kuri sesheni sinabonye nyamwe ibyo yabazaga ni mu nama bakoranye niyo bakoranye n'umuyobozi w'akarere mu kwa cumi bavuga yuko bimwe kubirangira mu mezi abiri hanyuma hakaza kuba amasezerano na gereza bakavuga amezi atatu
mukwa cumi na none raporo yatanze mukwa kane ejo bundi sinabonyemo icyatumye ziyongera izo hegitari ikindi nabonyemo turi muri clining ni grams bafite zidestambe zihiga no hino zikora ku mashuri amavuriro n'ahandi ndetse nahise poropoza kiriya niba tutasura imwe muri clubs iri yo bita Tumba Environmental Club n'indi iri muri Rango ejo turi kuri tenyawe y'ibintu isi tuzasura muri Tumba mu murenge wa Tumba rero ku cya kabiri kijyanye no gutura midugudu nabonye raporo z'ibura ndetse n'abari zo bita sikosi ya ikorera muri Minaro kuko bari kuri 27 nk'uko babitubwiye kuri IDP nabyo nabibonye komponensi uko yatubwiraga zirimo wenda icyo nasaba niko nayo yasurwa ejo tubaye tugiye kuri tena murakoze yubatswe nande yubatswe na kabiri ubufatanye n'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere byararangiye ntabwo imirimo irarangira yakozwe sosiyo tekinike ntabwo iraba ijana ku ijana iyo dosiye duhereye adorofe tujye ku muriro wundi ujyanye no kubaka 7 buildings under construction complete hanyuma n'izindi enye zikaba ziri kuri 30 muri Huye umujyi wa Huye ahangaha ndagira ngo nyakubahwa Timurida mutwemereye baduhereze ripoti igaragaza minutes nangwa se inama zabaye na ba rwiyemezamirimo mirimo nangwa se abantu ba nyiri izi nzu kugira ngo noneho ejo kuko ziri aha ngaha mu gitwana zicamo tuzireba uduhereze ripoti nangwa hakubiyemo inyandiko zose z'inama za mobilization meeting zabaye hagati y'ubuyobozi bw'akarere nangwa se na meya na ba nyiri ibikorwa ubiduhereze ubihereze uyu mugabo Gilbert agera kuri miliyoni bigenda biterwa n'uburyo amatungo aba yabonetse hari igihe twinjiza 800,000 hari igihe twinjiza miliyoni ariko iyo miliyoni bitangiye kubonekaho bituzuriye kuva ryanarangira turakeka yuko miliyoni tuzajya tuyirenza byegeranye n'isoko rindi rya rugogo risanzwe biregeranye n'umukore tumukoni na cyahafi babiri n'uburyo zazaba poroteje ariko ubu tugenda tuzikora gahoro gahoro mwakoze size ihene zihubwo ubu muri uyu mwaka twakoze ravine ebyiri hari iya mukoni n'iya cyahafi ntabwo ngo nagashya ni uko iyo umukozi arangije gukora umuhigo we wuzuye meya yandika amushimira rwose avuga ko amushimiye kuba yararangije umuhigo akaba ari mu ndashyikirwa numvise ibyo ari ikintu twese twafata nka motivation y'umukozi turabaye umukozi ni umujyi n'ibigo biri muri uyu mujyi ni nako twabigenje muri ya kaminuza mureba twamaze gusinya na MOU koperative zirimo yaba icyo bita mituweli ya kaminuza yaba iyo bita kesita trade ya kaminuza n'abantu bafite amafaranga menshi ubu bahuje izo ngufu bagiye kubaka icyo bita imanzi hosipito izaba ari ivuriro rikomeye cyane kandi izaba rifite sipesiyarizasiyo muri domeni zitandukanye z'uruhu z'indwara itandukanyirizo riri hagati ya ECD na materineri isanzwe ni uko mbere na mbere ECD kuba hari aho abana batekera noneho twereke diferanse gusa ibyo bintu bitwereka diferanse hagati ya materineri na ECD aba ari ibyo duha ubona biraduhagije
murakoze nitwa Mukabugabo Françoise aba ndimba kutabara yo mudati bonye kosoje rakoze abantu ripoti nyinshi cyane cyangwa se dokumenti nyinshi ariko turagira ngo tubisabe ki dokumenti iri buduhe kuri adhesion mutuelle uratubwira mwageze kuri kangahe mwari mwiyemeje kugera ku ijana mwageze byabaye nuko ari abaturage bafashwaga n'imishinga hanyuma iza kubireka bisa nk'aho bibatunguye kandi umubare no ku musanzu wariyongereye birahita babyitabira nk'uko wenda mu myaka yashize byabaga abo bafatanyabikorwa badufashije umubare waragabanutse ku buryo bugaragara ikindi ni uko kubera ko minisiteri y'ubuzima yagize igihe cyo kongera igihe cyo kwivuza hakiri gukorwa urutonde rw'ubudehe hari abantu bagumye kwivuriza ku makarita y'umwaka wari washize noneho igihe cyo gutanga imisanzu cyagera bagatangira wenda kumva yuko amezi asigaye yakomeza gushakisha wenda ari bwo agishakisha umusanzu habayeho gutinda gutangira gushakisha iyo misanzu kubera kongezwa igihe